Inzozi zawe, ujya ugira inzozi zo kuzaririmbira muri Arena? Arena yahe? Arena i Remera ku Kigali. Kubera iki se ntayiririmbiramo? Mu nzozi zanjye nari nzi ko nzahura nawe, ubu ntitwahuye. No muri Arena rero nshobora kujyayo. Rex. Nabyirutse nararushye, nta data Imiruho. Ukirukana na mama. Safi arayifite. Ukikorera ifumbire, ukahirira inka. Harya Safi, wa mugabo yakubwira ngo nyoza ibirenge, umugongo watangara. Shana byoza ni ukuri. Ya. Aho umukobwa uzarongora. Ako babona Aho umugore. uri hose nta birenge nzakoza, kandi uzihangana. Urabakati. Uba ugomba Ibirenge kumwubaha. ntabwo birimo, ntabyo nzoza. Silipuze nsanga hariya, sume nziza usanga hariya, bogisa Ugomba zawe. kubyoza, ukabyozwa na Mutawaza mwoza. Ntabyo nzoza jewe. Koza ibirenge n'abahungu bose dukundana barabizi, urumva? Ukundana n'abahungu benshi? Barabizi, nkunda n'abahungu benshi, kuko nta muhungu wari wanyereka ukuri, urumva? Hari uwo duherutse kuvugana w'imushaka, ni umukobwa nawe, arambwira ati: "Ariko va, hari ibintu mbona nkabona ni igikoroni, hari ibintu njya mbona nkabona ni igikoroni." Nanjye ndamubwira nti: "Ariko ubundi se ushakanye n'umugabo, umugabo avuye ku kazi, ategereje umugore wundi, umugore aracuruza ko ari bukinge, akaza akamwoza ibirenge, ugiye muri dushe ukaryama."